Yes, ibihe byiza wamaze gukanda subscribe ndetse na share, comment, like ndetse ukanareba ibiganiro tubagezaho gatanu kuri gatanu. Ni iki kingaruye aha rero nje kubashimira ndetse nawe winjiye mu muryango. Respect man, respect man, respect man. So ni iki kituzanye rero, tuje kuvuga ku bintu bigiye bitandukanye. Murabizi hano tubagezaho challenge zigiye zitandukanye, tubasurira ahantu hagiye hatandukanye, dukora icyo bita visit, tembera cyangwa se temberana Ineza G. Ngewe muba muri kumwe ni Mr. Nkusi nk'ibisanzwe, iyi bakaba bayita Ineza G cyangwa se gym y'ubwonko. Murabizi tubagezaho ibintu bigiye bitandukanye byinshi. Umunsi rero n'iki twabazaniye muri challenge y'uyu munsi, murabizi tumaze iminsi tubagezaho challenge y'ukuntu inkweto zikorwa ndetse materiel ziba zikoze material. Hari benshi rero bazigera akatipu wenda bazi uko bikorwa, ariko nawe hari igihe waba utaramenya uko bikorwa bite. Rero ibyo byose nibyo tugiye kukwereka hano, ukava hano ubimenye. Ariko tukiri aho ngaho, hari byinshi biba byiriwe bitrendinga cyangwa se biri kuri iyi mihanda, bigenda bisirikira bigaruka, ejo ukisanga muri ayo makosa. Bigenda bite rero? Iyo wisanze muri ayo makosa urahanwa cyangwa se ukagira izindi nzira unyuzwamo, nk'uko bigenda bigaragara gatanu kuri gatanu. Ndetse tukaba tugusaba ati ntuzisange muri ayo makosa cyangwa se ngo wisange muri izo nzira zinyuzwamo abari muri ayo makosa. Akaba ariyo mpamvu twirinda amakosa ya buri munsi. Depression ni iki? Depression ni igihe uba uri ku gitutu cyangwa se igitutu wirukankana n'igihe byatari, ugasanga uri muri hasoringa byanze munsi ejo byemeye, ukaguma muri izo haso, ukazisanga uri muri cya gitutu cyangwa se uri mu kirenge cya babandi bari gusiganwa n'igihe, nyamara wowe wagatuje ugakora ibintu byawe neza nk'uko bikwiye, ugasanga uri ku gitutu uguma wirukanka n'igihe cyangwa se wirukanka mu gihe cy'abandi, isaha yawe itarasona. Ibyo byose rero twaje gusanga biterwa na depression, cyane cyane mu rubyiruko cyangwa se mu basore n'inkumi. Ugasanga ntibigenze neza cyangwa se ntibirangiye neza, bamwe bishoye mu biyobyabwenge, abandi ugasanga inkumi zishoye mu ngeso zitari nziza z'uburaya. Ibyo byose biterwa na depression yo kuvuga ngo turashaka amafaranga, ariko nyamara atari ko byakabaye bigenda. Ugomba kwitonda neza, ugakora ibintu byawe ku gihe cyangwa se kuri time watiminze, ibintu bikaza kurushaho kugenda neza. Dutangira ubuzima, turavuka tukabaho, bakaturera, tugakura, tukarya, tukigira hejuru, ndetse tukageza igihe tugashaka uko tubaho indi mibereho, tukava mu maboko y'ababyeyi tukajya mu mibereho yacu. Ariko igihe twageze muri urwo rugendo rwose rw'ubuzima, hari byinshi duhura nabyo, hari ibisitaza, hari ibirangaza tugenda duhurira no muri urwo rugendo, ariko ugasanga uko turwitwayemo nibyo bigennye ejo hazaza cyangwa se igihe cyacu cy'ahazaza. Bishatse kuvuga iki rero? Bishatse kuvuga ko uko witwaye muri urwo rugendo bisa nk'aho ari ishuri uba watangiye cyangwa se ari ishuri uba urimo kwiga. Iryo shuri rero uko uryitwayemo nibyo bigena ubuhanga bwawe cyangwa se ukuntu uzaba umuhanga muri iryo shuri, cyangwa se ukuntu uzitwara igihe kizaza imbere yawe, muri future yawe, mu gihe runaka, uko uzaba umugabo cyangwa se uko uzaba inkumi. Byose bituruka aho ngaho muri iryo shuri ry'ubuzima. Bishatse kuvuga iki rero? Uko witwara cyangwa se uko witwara muri sosiyete runaka, byose bigaruka muri ya step ya rwa rugendo uba watangiye, ariko wowe akenshi ntabwo bimenya cyangwa se ntabwo ubasha gukebuka ngo ubihe agaciro, ubashe kugendana n'icyo gihe. Icyo gihe rero iyo ugitakaje
bigusaba imbaraga nyinshi, ariho wisanga muri depresiyo ya haso yo guhasoringa cyangwa se yo kuba warwana n'ubuzima igihe runaka utaruzi, cyangwa se igihe runaka uba warihaye ugasanga intego wihaye ntuzigezeho, ahubwo uri muri depresiyo yo kurwana n'igihe, cyangwa se yo kurwana no kuvuga ngo mbone amafaranga, bigakurizamo ko rimwe na rimwe muhemuka, cyangwa se haza kubaho cya kintu ngo mpemuke ndamuke, ariko atari ko byakagenze. Rero twikomereze kuri gahunda zari zituzanye uyu munsi. Murabizi twagiye tubakubita ama episode cyangwa se episode z'ukuntu inkweto zigenda zikorwa hirya no hino, ndetse dusura n'inganda zimwe na zimwe mu bice bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero turagira ngo tubereke noneho ibyo tuba tubabwira ko atari scam, cyangwa se atari ukubasikaminga, ahubwo tuba twibereyeyo 5/5. Hari benshi bambajije ngo ziriya video uzibona gute, cyangwa se uzikura ku yihe murandasi, ariko ndagira ngo nkwereke ko ntago ziva kuri murandasi, ahubwo ndagira ngo nkwereke, reba ahangaha aka ka video gato k'amasegonda 30 nangahe, uraza kumbwira nimba iyo yaba ari scam, nkaba mpibereye gutya, cyangwa se nkaba ntari gutya nk'ukuntu urimo kubibona. waga playinze wa playinze Yes, wabibonye rero nk'ukuntu bikorwa cyangwa se ukuntu bigenda. Hari benshi bajyaga bibaza ese bikorwa bite, bitangira bite? Ni ukuvuga ngo nushaka iyo page cyangwa se n'ukuntu twagiye tubona mu episode nibwo bitari bisobanutse neza, nibwira iyi page uzayikorera neza mu gihe irambuye yo gukomeza kubana n'amakomeza nawe ngema muri kumwe ni Mr. Nkusi. Nk'uko tugenda dusura ibice bigiye bitandukanye, nawe ejo twagusura cyangwa se tugasura muri ako gace uherereyemo, dushobora kuzagera aho wisanga, cyangwa se mu gace nawe uzi ukavuga ati aka gace ndakazi, ntukarenge ujye uteraho comment, ndetse ugire n'icyo tubwira, uvuge n'icyo twakosoramo. Njye mwari kumwe, yari Nkusi, iyi yari Ineza G. Njye ndabakunda, mbahoza ku mutima, kandi Imana ibaha amafaranga, ibarinda umwaka n'amadeni. Ciao ciao, good bless you, Imana ikomeze iba blessing.